Gusoma Bibiliya ku buryo burambuye umutwe wa 46. Umutwe wa 46 w'igitabo cy'intangiriro. Yakobo abona umuhungu we Yosefu. Isiraeli ashyira nzira ajyana ibyo yari atunze byose ageze i Berisheba atura ibitambo Imana ya se Izaki. Nuko Imana ibwira Isirayeli imubonekeye nijoro mu nzozi iti Yakobo Yakobo. Nawe arasubiza ati ndi hano. Iramubwira iti ndi Imana ya so. Witinya kujya mu Misiri kuko nzahakugirira umuryango ukomeye. Nzamanukana nawe mu Misiri. Byongeye kandi nijye uzakuzamurayo. Kandi Yosefu niwe uzahumbya amaso yawe. Yakobo ava i Berisheba. Nuko abahungu ba Isirayeli bashyira se abana babo n'abagore babo ku magare Farawo yari yohereje ngo abazane. Bajyana imikumbi yabo n'ibyo bari barungukiye mu gihugu cya Kanahani byose. Nuko Yakobo agenda yerekeza mu Misiri hamwe n'urubyaro rwe rwose. Abahungu be n'abakobwa be n'abana babo bose. Mbese urubyaro rwe rwose abajyana mu Misiri. Dore amazina y'abahungu ba Isirayeli ariwe Yakobo uko bagiye mu Misiri. Rubeni imfura ya Yakobo. Bene Rubeni ni Hanoki, Palu, Hesironi na Karumi. Bene Simeoni ni Yemueli, Yamini, Ohadi, Yakini, Sohari na Sauri. Umuhungu w'umukanahani kazi. Bene Levi ni Gerishoni, Kehati na Merari. Bene Yuda ni Eri, Onani, Shela, Pereshi na Zera. Ariko Eri na Onani bari baraguye mu gihugu cya Kanahani. Bene Pereshi ni Hesironi na Hamuri. Bene Sakari ni Tola, Puwa, Yobu na Shimeroni. Bene Zaburoni ni Seredi, Eloni na Yahuleyeli. Abo ni abahungu ba Leya yabyariye Yakobo mu kibaya cya Aramu. Yamubyariye kandi n'umukobwa Dina. Bose hamwe abahungu n'abakobwa bari 33. Bene Gadi na Sifioni, Haji, Shuni, Esiboni, Eri, Arodi na Aheli. Bene Asheri ni Yimuna, Yishiwa, Yishiwi, Beriya na mushiki wabo Sera. Bene Beriya ni Heberi na Malikieri. Abo ni abahungu ba Zilipa, Umujalabani yari yarahaye umukobwa we Leya. Abo ni bo yabyariye Yakobo abantu 16. Abana ba Rasheli muka Yakobo ni Yosefu na Benyamini. Yosefu yabyariye Misiri Manase na Efraimu. Abyarana na Asinata umukobwa wa Potifera umuherezabitambo wo mu mujyi witwa Oni. Bene Benyamini ni Bela, Bekeri, Ashibeli, Gera na Hamani, Ehi, Roshi, Mupimu, Hupimu na Aridi. Abo ni abahungu Rasheli yabyariye Yakobo, bose hamwe n'abantu 14. Mwene Dani ni Hushimu. Bene Nefutari ni Yahicheli. Yabyariye ni Yahicheli, Guni, Yezeri na Shilemu. Abo ni abana ba Biliha umuja wa Labani yari yarahaye umukobwa we Rasheli. Abo ni yabyariye Yakobo abantu 7. Abantu bose b'umuryango wa Yakobo bamukomokaho basukiye mu Misiri. Abagore n'abahungu ba Yakobo batabawuremo
bari mirongo itandatu na batandatu. Abahungu Yosefu yabyariye mu Misiri bari babiri, umubare w'abantu bose bo mu nzu ya Yakobo bagiye mu Misiri bari mirongo irindwi. Yakobo atuma Yuda kuri Yosefu ngo bahurire muri Gosheni, nuko bagera mu gihugu cya Gosheni. Yosefu ateguza igare rye maze ajya gusanganira se Israeli muri Gosheni. Akimubona aherako amugwa mu nda ararira bishyira kera amuhobera. Israeli abwira Yosefu ati noneho naho napfa ntacyo bitwaye, ubwo maze kukubona ukaba ukiriho. Yakobo atura mu Misiri. Nuko Yosefu abwira abavandimwe be n'umuryango we wa se ati ngiye kubimenyesha Farawo, maze mubwire nti abavandimwe banjye n'inzu ya data bari batuye mu gihugu cya Kanahani baje bansanga. Aba bantu ni abashumba, borora amatungo, bazanye imikumbi n'amashyo yabo n'ibiri byabo byose. Bityo Farawo nabahamagara akababaza ati umwuga wanyu ni uwuhe? Muze kumusaba muti abagaragu bawe turi abashumba kwa muto bwacu kugeza ubu, twebwe ubwacu kimwe na basogokuru bacu, bityo muzashobora gutura mu gihugu cya Gosheni kwa abanyamisiri bazira uwitwa umushumba wese. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ritubwiye inkuru umuntu wese yumvaga afite amatsiko ukuntu Yakobo yahuye n'umuhungu. Ejo navugaga ko urebye ukuntu biba biteye amatsiko bakabivuga mu magambo make wumva bimeze nk'ibidahagije. Reka dusome ubusobanuro bwo mu Bibiliya Ntagatifu hasi. Abahungu ba Isirayeli mu muco w'icyo gihe bavugaga amazina y'abahungu gusa, havugwaga umukobwa Dina umutwa wa 16 umurongo wa 15 kubera ibyamubayeho. Umutwa wa 34 yatumye hari abantu benshi bicwa kuko bari bamumwifuje. Ntabwo tuzi impamvu avugwa n'umukobwa witwa Sera umurongo wa 17 ko abandi bakobwa ntibavuze bajya avuga abahungu gusa. Iyo umugabo afite abagore benshi bavuga amazina yabo: Leya, Rasheli, Zilipa na Biliha nibo yagize. Iri jambo ry'Imana se twakuramo iki? Ikintu dukuramo gikomeye ni uko icyemezo cyo guhaguruka I Kanahani yerekeza mu Misiri, Yakobo ntiyari gupfa kugifata iyo atabibwirwa n'ijuru. Kumvije ko Imana yamubonekeye ikambwira iti witinye kujya mu Misiri, nzakugirira umuryango ukomeye. Yakobo wakundaga Yosefu cyane, irindi jambo Imana yamubwiye rikamukomveka rigatuma afata icyemezo ni ukuvuga ngo umwana wawe Yosefu ni uzahumbya amaso yawe. Aho ngaho ntacyo wakongeraho, Yesu ahaguruka. Twumvise umubare igihe itari significative y'iyi miryango. Hari abana Leya yabyaye niwe wagize benshi 33, ni iminsi 33 twibuka ya myaka Yesu yamaze ku isi, imyaka ye Dawudi yamaze ari I Heburoni mbere y'uko yerekeza I Yerusalemu, yamaze imyaka yose yamaze ku butegetsi 40. Twumvise kandi ko abantu bazamutse bajya mu Misiri bose bari 70 mubare significative, mubare kugaragaza abantu buzuye. Twumvise abazakomoka mu muryango ko Rasheli abantu be bari 14 nuramuja biri habari 7, urumva ko byari imibare ifite ihuriye n'iyo 7, mbese ni imibare significative muri Bibiliya. Amaherezo rero yatuye mu Misiri, ibintu twabyumvise. Tuzakomeza ejo twumva ukuntu bakomeje gutura mu Misiri, ukuntu inzara yari kwiyongera mu Misiri no muri Kanahani. Kwa tugeze ku munsi wa 46. Uyu munsi ndasoma Bibiliya rero ngira ngo mbasabe n'isengesho, uvuga rozari uyu munsi. Muturi umuvandimwe wacu witwa Gasebahire Emmanuel Padiri, yari umuntu w'abarejiyo mu Rwanda hose, yakundaga Bikira Mariya cyane, twabanye mu kibanda ari umurejiyo.
tumuzirikane nyagasani yakore ibibane riteka abajye ngwisa no bamuzirikane nyagasani bamwihamagariye ibibane riteka batubwiye ko yashobora kwaziza umutima yari arwaye bitare bidakabije ko atajya mu bitaro igihe kinini mugire umunsi mwiza.